Wanangirira iyo story. Ubwo rero Tuteze yombi. abacundaga Watangira unatwibwira. Hari Ariko Kagame, watangira unatwibwira, ugahita utangirira aho hantu wari utangiye. No, abo bacundaga amata Yeah. hari bari ku gikuta cyabo hirya. Wowe wari mu bitwa gute? Bene nyir'ingoma bato. Bene nyir'ingoma, bari abana. Mu bana bato. Yeah. N'abakuru b'ibisore babitaga abagororangingo. Abagororangingo. Ubwo rero twebwe Akaba ku ngoma yande rero? Ya Rudahigwa. Twakinnye yubiriye mu Rukari. Tumusanganira i Bujumbura avuye i Burayi bwaka. Dukinira nyirakuru wa Buduwe, uwo mukecuru bamwitaga Elizabeth, ku Gisenyi. Ni noneho rero twigiye ko batwogesha ikivu. Oh, njyewe bavumaga njyewe ntabwo nkiruka ntakagenda babishaka. Bakabogesha icyo mu kivu nko ku Gisenyi. Nuko. Ubwo rero Ab'ijuru rero, ukabona gute inganzo muri ubwo burere, muri ubwo buryo warerwaga? Ubu rwose twarirwaga neza cyane. Twaba dufite umubyeyi w'umugore bamwitaga Nyirahene wa hano i Nyanza watureraga. Twari bato. Se babahitagamo bate? Bahitagamo gute? Nyine barebaga, barazaga uwo mukecuru Kankazi yari afite inzu, yari afite amazu abiri ameze nka kiliziya y'i Kabgayi, amazu y'uwo mukecuru Zawe yari Gorodi. Akaba afite indi ya leteri twakinagamo ibitaramo. Yewe, abana baze tukaba tujya kurira. Ubwo rero tukazamuka tukajya gutaramira abo hambere, abatuzi bo hambere bose bakaza Mana, ibinyibutso byo hambere. Ugasanga iyo icyo haruzuye ubwo bwoko bwabo nyine bicaye hariya. Ubwo ni ibitaramo tugiye gukora rero. Rero tukajyayo twebwe bene nyine ngoma n'abagororangingo. Tukagira ibitaramo rero, tukarara ibitaramo kwa Kankazi aho, twabirangiza nta kunywa ariko nta nzoka baduhaga. Amata. Amata baratugemuriraga ibyo bicuba. Ubwo rero tuhaba gutya nyine turerwa. Ariko nari nzi ubwenge, nararebaga ibyo bakoraga byose, nabaga ndeba gutya. Ku cyumweru twajya gusenga i Kabgayi mu kiliziya. Twari dufite n'umwarimu watwigishaga bamwitaga Isidori Butate. Twavuye umwaka wa mbere niwo twavuyemo, ntabwo twanahagaze, tutari bamaze gufata bitatu twitahira. Ubwo Musinga yari yarameneshejwe? Ariko Musinga ntabwo bya Musinga sinakubeshya. Ubwo Iyo Kankazi we yasigaye mu Rwanda. Yasigaye mu Rwanda na murumuna we makuru ataba baguye i Burundi, batabaye umuhungu we. Kuba Batabaye umuhungu we yaguye i Burundi, Rudahigwa. Ubwo baratabara bataye nyina rero nabwo ntiyongera kugaruka, nawe aguma iyo ngiyo. Nawe yaguye i Burundi na nyina. Ntitwongeye gusubirayo, twagumye ino aha ngaha, ntitwasubiye mu Marangara. Hari ubuzima usanga umuntu wese abamo bwo kwishima, bwo kubabara. Wasobanura gute ubuvanganzo nyarwanda muri ibyo bihe byombi? Ntabwo nabibona bibonetse, mbonye aho byaba nasubira nabijyamo. Nahise ko ari vision yanyu y'abatoya, igihe iranyobera nkayoberwa uko nabyifatamo. Hari igihangano waba warakunze muri ibyo bihe se ubu wumva rwose ukumva uracyishimiye? Kugira ngo areke kuba navuga ngo nagitanga. Ndavuga icyo gihe mu byo wumva. Njyaho mu Marangara. Ishyogwe, reka, ntabwo nkiri mutoya, ntabwo ibihangano kuko twaraje tuvuyeyo dushakisha itorero hano hepfo, tukajya twigisha abana kubyina nyine mu mbyino tuvanyeyo, muzo dusanze ino batubwira turazihimba nyine, tuzisubiramo gutyo. Mu mbyino.